Nongeye kubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe. Kuri wa kane tariki 15 Gicurasi tujye kwiga ingingo ivuga ngo iminsi 2300 yo muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Tuzirikana ko turi mu gihembwe cya kabiri, aho dufite icyigisho kivuga ngo intambara ikomeye. Iki cyumweru cya karindwi rero dufite insanganyamatsiko ivuga ngo gukomezwa n'ibyiringiro. Kuri uyu wa kane rero tariki 15 Gicurasi tujye kwigira hamwe amagambo avuga ngo iminsi 2300 yo muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Mbere yuko tujya mbere mu cyigisho cyacu cy'uyu munsi, reka tumanze dusenge. Uwiteka Mwami Imana ishobora byose, tugongeye kugusaba kugira ngo ubane natwe muri aka kanya. Iki cyigisho tujye kwiga amagambo akomeye cyane. Reka dusabe umwuka wawe kugira ngo azabane natwe turusheho gusobanukirwa n'amagambo washatse ko dusobanukirwa uyu munsi. Ubane natwe nibyo tugusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Tuti bakundwa, nyuma yo kwiga ingingo y'ejo ivuga ngo William Mireri na Bibiliya, twabonye ko William Mireri Imana yamukoresheje kugira ngo yongere ahagurutse ubutumwa bwo kugaragaza igihe kizaza ubwo Yesu azagaruka kuri iyi si. Kuri uyu munsi wa none tujye kurebera hamwe ingingo ikomeye cyane iboneka mu gitabo cya Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14, aho William Mireri mu gihe yigaga Bibiliya yaje gusobanukirwa ko hari ingengabihe y'Imana, kandi koko ingengabihe y'Imana ni igihe Imana yagiye ishiraho kugira ngo ubwoko bwayo bubashe gusobanukirwa n'ibizaba mu minsi iri imbere. Nuko rero kuri uyu munsi wa none natwe tugiye kwimbika cyane turushaho no gusobanukirwa n'iminsi 2300 nk'uko William Mireri yabashije gusobanukirwa nabyo akurikije isomo ryo muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Uyu William Mireri yabonye ko ibyari byarahanuwe n'ubuhanuzi bwose byasohoye nk'uko byari byarahishuwe. Imyaka 400 abakomoka kuri Aburahamu bagombaga kumara ari abasuhuke. Imyaka 40 Abisirayeli bagombaga kuzerera mu butayu. Imyaka 70 Abisirayeli bagombaga kumara bari mu bunyage. Ndetse n'ibyumweru 70 byari byarategekewe ubwoko bwa Isirayeli. Nshuti bakundwa, ndagira ngo mbabwize ukuri yuko ingengabihe y'Imana igihe cy'Imana iyo kigeze, ibyo Imana yavuze ko bizabaho bigomba kubaho. Aha rero uyu William Mireri yaje gusobanukirwa n'ukuri kwerekeye n'ingengabihe y'Imana. Imana yagitanga igihe uburyo ikintu kizabaho, nuko icyo gihe iyo cyageraga ibyo Imana yavugaga byagombaga kwita bisohora uko Imana yagize gute yabivuze. Aha rero turabibona neza ko mu itangiriro igice cya 15 umurongo wa 13 tuhabona neza uburyo Imana yabye Aburahamu yuko urubyaro rwe ruzaba abasuhuke mu gihugu cy'abandi, kandi rwagombaga kumara imyaka 400. Ndagira ngo mbabwize ukuri yuko imyaka 400 niyo Abisirayeli bamaze muri Egiputa. Imyaka 400 Abisirayeli bayimaze bari mu gihugu cy'abandi ari abasuhuke, kandi bakoreshwa agahato. Imyaka 400 imaze gushira nibwo ubwoko bwa Isirayeli Imana ikoresheje Mose abasha gucungura ubwoko bwa Isirayeli abuvana muri Egiputa. Aha rero mu kubara igice cya 14 umurongo wa 33 ho tuhabona uburyo uburyo Abisirayeli bamaze imyaka 40 bazerera mu butayu. Aya magambo nayo agaragara neza ko Imana yavuze mu kubara ibwira Mose yuko ubwo bwoko bugomba kuzamara imyaka 40 buzerera mu butayu. Kandi iyi myaka 40 uko ni nayo myaka bamaze ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli bwamaze mu butayu. Aha muri Yeremiya rero nabwo Imana igaragaza yuko ubwoko bwa Isirayeli bwagombaga kumara imyaka 70 bari mu bunyage. Twibuke yuko aba bantu bamaze imyaka 70 bari i Babuloni. Imyaka 70 Imana yari yayanuye ibinyujije mu muhanuzi Yeremiya ko ubu bwoko bugomba kuzamara imyaka 70 bari mu bunyage. Nshuti bakuru, baragira ngo nongere mbibutse yuko igihe Imana yashizeho, Imana ifite ingengabihe. Uyu William Mireri amaze gusobanukirwa nuko Imana yari ingengabihe y'Imana mu bihe byashize,
uko igihe Imana icyo yavugaga cyahitaga gisohora bitewe n'igihe Imana yakivugiye, igihe iyo cyageraga cyahitaga gisohora. No kuri uyu munsi wa none William Mireri yaje gusobanukirwa yuko nanone ingengabihe y'Imana none dufite yo kugeza ku iherezo ry'iyi si ntabwo Imana yayishizeho, kandi ubwoko bwayo bukwiye kuyigenderaho bukarusha gusobanukirwa n'ibizabaho mu gihe kizaza. Aha rero muri Daniyeli igice cyaho cya 9 umurongo wa 24 hari iby'ibyumweru 70. Ibyumweru 70 byo bigaragara ko ari ibyumweru byategekewe ubwoko bwa Isiraheli. Kadusome mu gice cya mbere cya Mariko umurongo wa 15, dusome mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalati igice cya 4 umurongo wa 4, dusome ndetse no mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 5 umurongo wa 6. Ni iki mirongo itubwira cyerekeranye n'ingengabihe y'Imana yerekeranye no kuza kwa Kristo ku nshuro ya mbere. Mbese imirongo iratubwira iki cyerekeranye n'ingengabihe y'Imana ivuga ku kuza kwa Kristo ku nshuro ya mbere? Reka dusome Mariko igice cya mbere umurongo waho wa 15, haranditse ngo igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Abagalatiya igice cya 4 umurongo wa 4, kadusome maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko. Kadusome no mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 5 umurongo wa 6. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 5 umurongo wa 6, haranditse ngo tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Mbese iyi mirongo itubwiye iki ku byerekeye no kuza kwa Yesu bwa mbere? Itubwiye iki ku byerekeye n'ingengabihe y'Imana yerekeranye no kuza kwa Yesu ku nshuro ye ya mbere? Aha rero ubwo William Mireri yigaga ubuhanuzi bwerekeye ibyanditswe byera bwerekeye ibyanditswe byera bisobanura ibyanditswe byera, yaje kumenya ko niba Imana yari ifite ingengabihe mvajuru yerekeranye no kuza kwa Yesu ku nshuro ya mbere, igomba kuba ifite n'ingengabihe yerekeranye no kugaruka k'umwami wacu. Ndagira ngo mbabwize ukuri, nta kintu Bibiliya yaduhishe. William Mireri yaje gusobanukirwa neza niba Imana yari ifite ingengabihe yerekeranye no kuza kwa Yesu ku nshuro ya mbere, ni ukuri igomba kuba inafite n'ingengabihe yo kuzagaruka kwa Yesu ku nshuro ya kabiri ubwo azaza nk'umucunguzi. Data, ni iki ijambo ry'Imana ritubwira muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14? Mbese ni iki gikorwa cyagombaga kuba ku iherezo ry'imyaka 2300? Mbese ni iki Bibiliya ibivugaho? Iyi myaka 2000 cyangwa se iyi minsi 2300 nk'uko twayibonye muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14, mbese ni iki gikorwa cyagombaga kuba ku iherezo ry'iyi minsi? Mbese iyi minsi yabaye ryari, yarangiye ryari? Ndagira ngo utege amatwi neza tugendane neza kuri uyu murongo. Tubanze dusome muri Daniyeli igice cya 8 umurongo waho wa 14, tubyige tubyitondeye cyane kuko ni ikintu gikomeye cyane tugiye gusobanukirwa muri aka kanya binyuze muri iki cyigisho tugiye kwiga kuri uyu munsi. Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14 havuga ngo iki? Aransubiza ati bizamara iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Bizamara iminsi 2300 uko bukeye bukira, hanyuma ubuturo bwera bubone kwezwa. Ndagira ngo mbibutse ingingo twizejo yatweretse yuko imvugo shusho yerekeranye n'ibihe hari icyo Bibiliya ibivugaho. Mbese iyo tuvuga umunsi mu buhanuzi biba bisobanuye umwaka. Aha ubwo bavugaga ngo iminsi 2300 uko bukeye bukira, mu buhanuzi turaza kuvuga ko ari imyaka 2300. Reka tubigendane neza nk'uko icyigisho cy'uyu munsi kiri kubitubwira.
turusheho gusobanukirwa mbese ku iherezo y'iyi minsi 2300 cyangwa se imyaka 2300 ni iki cyagombaga kubaho. Mbese icyari kitezwe kuza kubaho cyabayeho. Reka tubirebere hamwe muri iki cyigisho cy'uyu munsi. William Miller nawe yari afite imyumvire yari ifitwe n'abantu benshi ivuga ko kwezwa k'ubuturo bwera ari ukwezwa kw'isi hakoreshejwe umuriro. Yize ibyanditswe byera afite umwete mwinshi kugira ngo abashe gusobanukirwa iby'icyo gikorwa gitangaje. Yaje gusobanukirwa isano iri hagati bivugwa muri Daniyeli igice cya 8 n'igice cya 9. Muri Daniyeli igice cya 8 marayika yahawe amabwiriza yo gusobanurira Daniyeli ibyo yeretswe. Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 16. Ku musozo w'icyo gice umugabane wonyine w'iryo yerekwa ryo muri Daniyeli wasigaye udasobanuwe. Wari umugabane werekeranye n'iminsi 2300. Nyuma yaho marayika yagarutse kuri Daniyeli aramubwira ati nzamwe no kukungura ubwenge. Kwari ukumufasha kubyerekeranye n'iminsi 2300. Ibi tubizi kubera ko nyuma yo gusaba Daniyeli gutekereza cyane iryo jambo no kumenya ibyo yeretswe, amagambo ya mbere marayika yavuze naya ngo ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwawe bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera. Ijambo bitegekewe ubwoko bwawe, ijambo bitegekewe risobanuye bikurwaho. Ibyumweru 70 cyangwa imyaka 470 yagombaga gukurwaho. Ariko se yagombaga gukurwaho muki? Iyerekwa ry'iminsi 2300 umugabane wa Daniyeli igice cya 8 Daniyeli atari yasobanukiwe kandi marayika yari aje kumusobanurira. Reka dufatikanye kugira ngo turusheho no gusobanukirwa n'ibyerekeye n'iminsi 2300. Muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14 twabonye amagambo avuga ngo aransubiza ati bizamara iminsi 2300 uko bukeye bukira nyuma ubuturo bwera bubone kwezwa. Ese iyi minsi 2300 nkuko twagiye tubona ubuhanuzi twabonye ko iminsi 2300 bisobanuye imyaka 2300 ko twabonye muri Ezekiyeli igice cyaho cya 4 umurongo wa 6 yuko umunsi mukuhanyirije n'iki n'umwaka. Niyo mpamvu dukoresha iri hame rivuga ngo umunsi umwe ungana n'umwaka. Twarabibonye neza mu cyigisho cy'ejo ko iyo turi gusobanukirwa n'ubuhanuzi hari amahame mu byerekeye no kubara iminsi cyangwa se ubuhanuzi bw'ibihe, hari abo tuzakoresha ihame rivuga ko umunsi ungana n'umwaka. Niyo mpamvu ahangaha iminsi 2300 turayikoresha tuvuga ko ari imyaka 2300. Nuko rero ibyumweru 70 turaza kubifata tubihuze n'iminsi ibyumweru 70 ubwo biraza guhana n'iminsi 490 kuko icyumweru kigizwe n'iminsi 7. Ubwo ibyumweru 70 ni iminsi 7 dukube 70 bibe iminsi 490. Mu yandi magambo ibyumweru 70 biraza kuba bivuga ngo ni imyaka 490. None iri hame rivuga ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe, twabonye ko turubuze kuvuga ngo ibyumweru 70 bikuwe bitegekewe. Twabonye ko turaza kubisobanura nkaho ari ibyumweru 70 bikuwe. Ibyumweru 70 ni imyaka 490 ikuwe mu myaka 2300. Rero ikindi kibazo tuza gusigara dusobanukirwa, mbese iyi minsi 2300 yatangiye ryari? Intangiriro yayo ni ryari? Aha tubona yuko ibyumweru 70 bigomba kuza kuba byaratangiwe n'igihe iyubakwa rya Yerusalemu ryari rigize gute ryatangiriye. Kubaka Yerusalemu ni ryo ntangiriro rye kubara iyi minsi 2300 cyangwa se imyaka 2300. Mu yandi magambo umugabane wa mbere ari uw'ibyumweru 70 wagombaga gutangira igihe bubakaga Yerusalemu.
Mu yandi magambo, ibyumweru 70 byagombaga gutangira muri 457 igihe Yerusalemu yari itangiye kubakwa. Ubwo rero bivuga ngo ibyumweru 70 kuva muri 457 byagombaga kurangira muri 34 igihe Sitefano yaterwaga amabuye, Yesu yaramaje gupfa. Aha ngaha icyo dusabwa ni ukugira ngo tujye turushaho gusobanukirwa n'ubuhanuzi, turusheho kwimbika mu byanditswe byera, dusome ijambo ku rindi, igisobanuro cy'ubuhanuzi tuzabasha gusobanurirwa n'ibyo Imana yagiye itubwira mu buhanuzi bwa Bibiliya. Rero nshuti yanjye, ndagira ngo ubwo turi kwiga icyigisho cy'iki cyumweru kizadufashe, ndifuza yuko njye nawe nitumara kwiga ibindi byigisho bisigaye bibiri, ikindi cyigisho gisigaye cyo kuri uyu munsi, cyo ku munsi w'ejo, tuzarushaho gusobanukirwa n'icyo Imana yagiye itubwira ku byerekeye no kubara ibihe by'ubuhanuzi. Nshuti mukundwa, ndagira ngo njye nawe twese twigire hamwe ijambo ry'Imana icyo ritubwira kuri uyu munsi wa none. Amen.